Yes, bro. Uraza muri course syllabus. Uri primary. Isozi nge urahitamo rebero P4A. Chuzemo uchizinge mathematics. Ituza kubera ari isomo dushaka uze kuri add assignment. Ahita bakorianta hano uchuzinge level ushaka kweri assignment uchuzinge option cyangwa domain validatinge kugira ngo haze bya bibazo twateguye gusa ibibazo twateguye ni 10 reka duhere ku cya mbere tubyadinga icya mbere turakora add icya kabiri dukore add icya gatatu dukore add icya kane dukore add icya gatanu dukore add icya gatandatu dukore add karindwi add umunani add icyenda add icumi add. Niba tubirangije rero dore byose byagiye biza hano ruguru guhera ku cya mbere. Turashaka guhereza ikibazo cya mbere amanota abiri, icya kabiri amanota abiri, icya gatatu abiri, icya kane abiri, icya gatanu abiri, icya gatandatu abiri, icya karindwi abiri, icya munani abiri, icya cyenda abiri, icya cumi abiri. Now turangije guhitamo ibibazo tugiye kubahereza n'amanota yabyo byose birayafite abiri abiri. Tuze kuri add assignment. Gikirika kuri add assignment urategereza uraza guhita ubibona ko yahageze. Now urabona ko assignment abo mu wa kane yahageze. Nidukora hano umwana uri kuri po turi kwiga arahita yibona ariko njye na Benjamin twari twavuze tube turetse assignment tuyishireho saa yine zuzuye ya ubwo ibi dukoze ni bya P4A this one nawe urakomeza na P4B ubigenze gutya ariko uretse gufungura utuboro turaza kudufungurira rimwe saa yine abana ari bwo batangira gukora assignment tubareke babanze basome ibyo twabahaye thank you so much.